Mumeze bite? Komere cyane. Yego. Mumeze mute sana muri karitsiye? Sha, uvuge ngo ntaribi nyine tu. Ariko nyine hanze aha ngaha akazi karabuze, byabaye Akazi ibintu ni ibisanzwe, ariko ahantu hose nanjye nari maze iminsi ntahari, naje muri konji cya kabisa, ariko ndabona ino hanyobeye kabisa. Gusa hari iribi. Akareka nimba ari izuba ryahageze. Oya, ni climat nyine utaramenyera. Utaramenyera. Ariko nuhamara iminsi iraza kumera neza. Hatuje, nta rusaku nka rumwe rwa kera, ntaki, kereka izi modoka zica nizo ziteza urusaku. None se ko urungano rwawe rwose nta rugihari, urumva urusaku rwaturuka he? Nta kundi. Urungano rwose rwaragiye, abataragiye mu gisirikare bagiye bashatse abagore. Urungano, kuko hano nahanyemukiye vuba nuko twakinye leta bw'abantu mwasangiraga agacupa ntabagira. Mumbure na Semana hako hano ku gasima umwe twasangiraga agacupa. Reka, bamwe mwasangiraga Harakonje agacupa ntabwo pe. bagihari, Imana, sinzi ukuntu, sinzi ahantu bagiye. Umeze neza ariko? Sha, meze neza, ntaribi kabisa. Sha, nanjye nari ntembereye ngiye hano hirya ku gasantere hariya no ruguru. Tugera neza ugure n'akantu, mana. Ariko nta ribi, nakugurira kamwe kamwe ariko konyine. Kamwe. Nakugurira Ntacyo. kamwe, nta ribi. Nari ngiye hariya ku kabari kitwa Barbados, urakazi? Gashyashya kaje hano. Rwose sha, ndacyagira agafaranga se ngo njyeyo, mwana? Nta ribi, nta sikuru umuvandimwe. Tugende ungurire kamwe. Kamwe konyine. Sawa, nta ribi, ntikeneye nakagutanga, hari icyo bitwaye se? Oya, ntaribi Ariko kabisa. ndabona warakoze ituza nimba usigaye ufite icyo. Reka twicare hano se, cyangwa twicare hano ari sawa, ariko ntacyo bitwaye, twicare. Akantu ko kankumbuza Mützig se, mwakanyaga. Reka ese ubundi Frank, ni uko twari tuburanye nyine, hari hashize igihe kinini kabisa. Shaka kabisa, hari hashize iminsi myinshi. Nizere ko Tade harya uracyanywa inzoga se? Oya sha, ntabwo nyizishoboye, nubwo nari nkakumbuye, ariko ntayo nyinyweye ingira ikibazo. Umva serive, nzanira ka Skol. Uranywa iki wowe? Napfe kunzanira ka Panaché. Shyiraho na Panaché, nta kibazo. Niko katari. Hano urabona ko ino ari fresh, nta kibazo gihari. Aya ni sawa kabisa hano ngaha. Sawa kabisa, nta mutima mubi urimo. Okay, nta kibazo. Ntabwo nagiye gushyiraho iryinyo, garuka umfungurire neza. Ntabwo dore ntabwo ufunguye neza, ntabwo kavuye, cyangwa umpa aka gakonje, aka gakonje n'ubundi kabisa kabisa. Akantu kararyoshye kabisa. Wari umeze neza ariko sha, nanjye buriya twari duhuye ndi gutembera, ndi gutarasa nje hano muri karitsiye gufata kamwe, sha, kamwe konyine kabisa. Rero nawe ati nk'umuvandimwe n'ubundi twanagasangira, hari icyo bitwaye se? Aya ni sawa kabisa. Ni sawa, ntacyo biba bitwaye. Mwari mumeze neza ariko? Tumeze neza, usibye iby'iyi minsi biri aho ngaho. Se turi muri CHOGM. Byose CHOGM se, ese ko njye nta kintu irimo kunsayidiraho? Nasabyemo n'akazi barakanyima. Aya, ibi ngibi bifitiye igihugu akamaro, ntabwo iriya nama izagenda itadusigiye amafaranga byo buriya. Nanjye ni cyo cyatumye nza muri konji buriya. Ese? Nari maze iminsi ntabino. Oya, n'ubundi twanaburanye. Iyo itabase ubu ngubu mba nyweye aka kantu shabu. Nta kundi nyine, nubwo ari kamwe nyine urarihangana nyine. Ndapfa Ugafata. kunywa aka ngaka Nta biba birenze buriya. Harya ntihari hashize nk'ibyumweru 4 tutabonana ra? Ukwezi kurashize ariko. Ukwezi ndumva kugezemo. Ukwezi kurashize ko urumva mperuka muri konji yo mu kwa kangahe, mu kwa kane niho mperuka muri konji. Umwana se ari aho n'umugore? Shabara. So nta kindi uribwira ngo ubyare umbira? Oya, nese iyi minsi niyo kubyara, bro? Oya, ni ukubabyarira rimwe, mwana. Iyi minsi ntabwo ari iyo kubyara, ubu se babiri ntibabaye se buriya? Ni ukubabyarira rimwe, buriya no kubarira biroroha. Kereka niba ufite ifamu se yo kuzabagurisha. Oya, ntabwo aba bana, umwana ntabwo ari inka. Umuntu akabagurisha. Umwana ntabwo ari inka nawe. Iyo babaye benshi ngaho bigamara uganiriye nawe konsoma. rwose n'izina ry'Imana, umwana ntabwo ari inka. Oya, umva se, iyo babaye benshi baragukonsoma. Ariko buriya benshi n'umwe bose bakosoma cyane. Oya. Ubwo se uzabarihirira umaze gusaza? Nicyo Oya. utegereje? Na leta ihora idukangurira ngo tubyare abo dushoboye kurera. Ehe, ushoboye kurera umwe? Babiri, si babiri se? Ngo mubwire Hari umukuru ko hakaba mubajije n'umutoya. ngo byibura waribwiye ubyara akandi ka kabiri ukahise. Oya, ni babiri, hari umukuru hakaba n'umutoya. Akagacupa nako kararyoshye tu. Nta wundi usigaye. Nta wundi, Frank. Gushaka ubuzima ntabwo biba byoroshye. Ahantu rero munywa imitobe, dore ubwo isuka amaramo mbere nawe. Karashize sha, ahubwo reka mbwire seriveri. Mubwira guha kandi nta kibazo mwaba. Mama, kandi seriveri ka panache. Ibintu byarananiye by'imitobe nanjye. Nanjye sha, nanjye se si ubuzima sha, wagira ngo Ese sinanywaga urwaye nk'aka iki? ngaka gahiye. Urwaye iki ku buryo utafata akantu gahiye ngo Oya. Katanyica kabisa. N'ubundi bizakwica ko biharira? Ni uko umutaha mwakebanye, ukabwira umugore ngo agukandire ku rutugu, urimo urakebuka uriya mukobwa uramushaka yihe? Oya, nari ngiye kugira. Ubu uragenda umeze nk'umuntu uvuye Nyabugogo kwikorera imizigo, umbwira umugore ngo agukandire gutya. Nari ngiye kumubwira ngo Oya, azane iyo ngeso akabuye. ntabwo ari yo. Burusheti ihe? Burusheti se bareba gutya kuhamagara mucoma ari haruguru? Nari ngiye kumubwira ngo azane akaburusheti. Oya, kari agaciyemo ariko. Hanyuma se ngo bimeze? Uracyafite za ngeso za kera koko. Ubwo wari uri kureba iki? Warebaga kariya kantu Harya za karimo ngeso. inzoga? Nta ngeso ako kantu nawe urimo gushyiramo ngo k'ingeso. Ntacyo biba bitwaye ariko buriya. Aha. Nta birenze birimo kabisa, ndacyazinywa nyabo. Turacyanywa n'ubundi. Ndacyazinywa kabisa. Ariko Umenya muri wazanye Cheers, ikofi, muri umenya wazanye ikofi rirerire. Oya, ni kamwe, ni ukuri. Eh? Ni kamwe. Reka, ahubwo na Karori ndamureba. Karo ati Uriya mugabo muraziranye se? Eh, uriya mugabo ni inshuti, yari inshuti ya papa. Papa aramumbwira rero, ubu twabaye inshuti cyane. Frank. Komera cyane, Karo. Niko. Umeze utera? Muraho cyane. Muraho. Mumeze mute? Turaho, turashima Imana. Suhuza n'uyu mugabo, bamwita Musinga. Bamwita muraho cyane, Musinga. Komere cyane, muzehe. Amakuru yanyu? Ni meza. Ariko uyu mugabo Musinga Mutuye ino ntameze nka wa mukire wo muri ya santere yo mu Kabeza. Oya, abakire bose se ko basa? Ahagana mu Kabeza ko ntahazi. Mu Kabeza dore ubukasi. Erega ino matuye vuba, uca kuri ariya mazu yo ruguru Ugahita utambika inyuma iriya. Abakire bose baramenyana, kandi wasanga namuzi nangwa basa bose. Byashoboka. Basa bose. Ariko se amakuru yo hanze aha ngaha? Hanze se k'izuba rimena imbwa agahanga, wagira ngo bimeze Ngo Ari iki? Izuba riramena imbwa Izuba Ubwo riramena se imbwa agahanga. Nimba uvuze ngo izuba riramena imbwa agahanga, ubwo ni wowe mbwa cyangwa? Oya, nta muntu nshatse kuvuga ngo ni imbwa, ni imvugo isanzwe nk'uko bajya babivuga, ni izuba rimena imbwa agahanga. Fura, reka Ko nabonye uri mukuru. Fura, reka Ko nkubwire. nabonye uri mukuru, ibi bintu ari kuvuga urumva ari byo koko? Fura, reka nkubwire. Izuba riramena imbwa agahanga. Icyo kintu urimo uracyumva? Ndacyumva, kuvuga ngo izuba riramena imbwa Ariko ni agahanga. insigamigani. Ariko sha, umugani. ureke mbabazi, cyangwa njyewe ni njyewe uriho urenguriraho, ari njyewe wita imbwa? Byanashoboka. Kandi sha, mumaze guca umuto. Oya muze. Umuco murawutaye, umuco Oya. murawutaye. Muze, ntabwo navuga ngo ni wowe mbwa, ntabwo uri imbwa. Oya, ngaho dusobanura. Kubera yuko Ese iyo umuntu avuze ngo izuba riramena imbwa agahanga? Ibyo bintu bisobanura Riramena imbwa Iyo izuba agahanga. rimena imbwa agahanga, hanze hano nyine haba hameze nabi, ibintu biba bikaze cyane, ariko no ku bakene, iyo ari umukene ngo bari mu mena agahanga cyane. Ubwo se Kuko kuvuze umukire agenda mu modoka, Ubwo ni ukuvuga ngo hari abo uri n'amaguru. kubwira. Sinaritatse. Izuba riramena imbwa agahanga. Sinaritatse, mureke Ukuvuga ngo uba mu Mbese wowe modoka, umukene- ugenda mu modoka. Ngewe ndaje, urampamagaye, urambwira uti: "Nyamuneka ngwino aha ngaha tuganire." Unyeretse n'inshuti yawe, cyoko dore nawe umaze gukurakura. Nta kibazo. Uba- Ikinyarwanda ndacyumva. Ni ngewe uje n'ibyunzwe byandenze, andebye asanga n'ubwanwa bwakakaye. Aya wenda ni insigamigani, ni umugani. Insigamigani gute? Ni umugani. Gute Menya se? ni insigamigani. Hanze aha izuba riramye n'imbwa agahanga. Rirame rimwe agahanga. Oya, kundenguriraho birashoboka yuko ari ukundenguriraho. Oya muze, ntabwo nkwise Ntabwo imbwa. yakwita. Ubwo se nakwita imbwa gute? Nakwita Kubera imbwa yuko gute? nje uruhara rwayaze umbo. Oya. Ibyo Muze, bintu ntabwo ntabwo nkwise byumvikana. imbwa. We nubifate nabi ko nkwise imbwa, cyari ikiganiro bisanzwe nyine, nta Ngaho nyereka ahangaha ahantu Imbwa imbwa irimo kumeneka agahanga. Imbwa. Izuba se rigira amabuye? Oya. Izuba rigira amabuye? Izuba se? Eh. Oya, mwitunga, oya, reka Oya, tuganire. ntabwo turimo gutongana, turimo Reka tunaganire. Okay, Wenda nansobanurire. kari agaciyemo, urumva? Eh. Wenda ni insigamigani cyangwa ni umugani, izuba rirame n'imbwa agahanga. Yego. Ntago wenda yarashatse kubikubwira ngo reka twinywere inzoga tutazitana. Oya, ntaraza. Cheers zitanatumye. Oya, ariko murimo muranjijisha. Oya, nta muze, nta Gusa rero- muze, nari nkuzi njyewe. Eh? Ntago nkuzi, ntago nari nkuzi. Ariko ndabasanganye. Nta kibazo. None se kuba mbasanga yari yabikubwiye ntaraza? Oya. Umva rero, ushaka nkubwire, niba ari iri cupa ryawe unguriye akaba ari ryo urimo umbwiriraho amagambo ameze gutya, Oya muze, wirakara. Ndateranya inama y'umuryango, ibyo bintu Ese babinsobanura. muze, kuki ubigize fight? Wewe wibigire Bitabaho intambara se. nangwa se ngo ubigire rugubi. Oya, Ibintu koko. biri aho ngaho byoroshye, kandi mbivuze atari we nshaka kubirenguriraho. Nsobanurira nawe. Ariko Umaze oya, kwigira hejuru gato. nabikubwiye, oya, nabikubwiye muze, ntabwo Gute? Ntabwo. None si ibyo ngibyo, uwo ni umugani usanzwe turawuzi, wenda nuko turi mu kabari duteye burage tuvuga ati imbwa ni iki, ariko umugani ubaho, izuba riramena imbwa agahaga, nta hari ibintu birenze bindi. Oya, nta bindi, jye nta nubwo mbivuze mvuga uyu musaza, nawe arabizi, ndamwumva, ahubwo sinzi ahantu abihereye. Bimpereyeho ibisobanuro rero. Oya, nta birenze ibyo ngibyo, nta birenze. Utekereje we wabona bisobanura iki? Ni ukuvuga ngo hanze aha izuba rimeze nabi, riri gucana abantu none. Ntekereza yuko cyaba aricyo gisobanuro. Izuba rimeze nabi, izuba ririmo, kandi ni mu gihe turi mu gihe cy'impeshyi. Ni mu mpeshyi, si ubizi. Ariko se niba turi mu mpeshyi, ibyo bintu byo kuvuga ngo izuba riramena imbwa agahanga, iryo jambo risobanura iki? Riramena imbwa agahanga. Nyine nkubwiye ko ibintu biri hanze aha ngaha hakakaye. Birakaze nyine, ubwo Izuba ntabwo ryo ari rirumvikana, imbwa ni ikize? Nawe ubundi muzere, ibyo ntabwo twabipfa, ni Ikinyarwanda, ni nk'uko umuntu Mbaza, we fuso, ariko se nkawe koko bimeze bite se? Yes, Frank. Akuze je twavuye. Ya. Twabonye wa kintu. None se? Bite se? Ni neza. Biracamo se. Cyane, ari kabisa. Yes, muze. Salamu. Habari, habari. Muzuri, muzuri. Wako bien? Mukomere. Fresh, fresh. Fresh cyane. Eh. Umupeti bamwita Mbaze Fuso. Yitwa Fuso. Eh, twariganye. Tutavuna gatebe. Ariko ino uzanye n'abantu benshi. Nzanye n'abantu benshi cyane. Umupeti twariganye. Uyu musaza uramunongoje none ngo n'ubu muraziranye. Eh, turaziranye cyane. Cyane, urazi. Bite se? Iniga rero uyu nguyu yarakubaganaga cyane mu ishuri. Oya, biranagaragara. Ntabwo byabura. Ibyo ni ibiki Ah, wambaye? urabona hano hanze hari izuba Yampaye ryinshi nka cyane, data. tatugabanya izuba. Muri make izuba riramena imbwa agahanga. Eh, shaka kuntuka se? Oya, nese tuzaza tube tubiganira. Si uvuga ngo hanze Aba bantu Usuzugura nyine abantu uyu bose. bamwita Musinga, uyu nawe bakamwita Karori. Nawe namwiteretse amacupa hano. Turimo turanywa. Nta kundi. Mbese shaka wabuze shafa, Frank. Narabuze nyine, kuva nava mu ishuri akazi karabuze, tubura n'ukundi kuntu Haragiye tugiye twongera urazimira kubona. neza neza. Ahubwo n'akanimero kawe nari narakabuze, bro. Ah, mwebwe shama mwaragiye mukirengagiza Ntumye uhura abantu. n'inshuti zawe mutanaherukanaga. Ahubwo njye sinzi, buriya uzanye n'umugisha man, ahubwo urakoze kandi. Ariko Ariko nta Fra. birenze, nta birenze. Uyu mutipe ntasa na wa mushumba wanjye umwe muri umuna wawe yari yarampaye ubundi. Ntabwo basa se? Ubusa bavugaga mu kanya se? Eh. Oya. Oya, aba bantu bagira isano. Oya. Ah, maze. Yesu umushumba. Maze. Umupeti ni inshuti yanjye kuvana zamani, 2019 nibwo twarangiranye kwiga. Uranywa iki, man? Eh, banza ni agafanta, nta kibazo. Fanta niyo nywa. Eh, kasitoro kasi. Silver. Eh, muze. Musi. Muzanira agafanta. Nkubwire, nubwo aba bantu batarimo kubyumva neza, umushumba wanjye yasaga n'uyu muhungu. Ushatse kuvuga ko ari murumuna we nangwa mukuru we? Ico, muri famille yabo. Ah, uyu Cyane ko musaza. yambaye rinete. Birashoboka, kuramo izo Umusaza rinete. ntashaka kugira ngo atukishe abakwe. Tuki gute gute se? Niko ka mukobwa wawe iwawe ntabwo uzi ko eh? Uramuzi se? Ntabwo ndaza kureba tugira ngo tubiganire. Uramuzi Ndaza se? gutuma abasaza muganire. Uramuzi se? None murangita umushumba wawe. Birashoboka. Nakubwiye ngo umushumba wanjye murasa. Abasaza Ko ndeba no mu maso no mu Wasanga kuramo ariko rinete wasanga turebe. ariko munsi. Kuramo rinete turebe. Mwese turangije ishuri wigeze ujya gukora akazi k'ubukumbano? Urabona furesheri mfite arizo nakoze. Mbwiza ukuri. Nakoze. Urabona abadasa naho undi murumuna wawe yandangiraga. Oya, ntabwo. Ntabwo ari uyu, ariko ni mwene wabo, kuko urabona abadasa. Ahubwo wowe Ariko aba ariko muzereka wenda Ahubwo uyu muzehe. wenda nkuvunnye amaguru gake, abantu basa nta n'isano bafitanye. Ubwo nivuga ko Ariko Oya, uzi ko ntabwo mwanzi. ntabwo uyu nguyu asa n'imbobo. Oya, ikibazo Ntabwo asa mwanzi. yawe. Ese Fra, None se niba Oya, wari uzi ko ari imbobo, murumuna wawe ntabwo ari we wamundanga? Aba basaza Urumva atari akagambane? Oya, ntabwo ari akagambane. Bareba Sarsenike. Ubu se yakugambane nanjye Oya, ndakugambane? ikibazo, oya, umva ikibazo mfitanye na Frank. Murumuna we yandangiye umushumba akazajya Wabitubwiye kare. Nabibabwiye. Noneho arangije inka zanjye arazita, barazikingurira zijya kona. Urwo rubanza Frank yari asanzwe aruzi. Kubura ngo nta Ariko nararutsinze. Abakobanyi. Kwicara Nararutsinze. n'abakobanyi. Urubanza nararutsinze. Niko bigenda, ubundi ntabwo None kwicarana nabo. uwo Ubu mushumba ngubu ariko ubundi Frank, ikibazo mwabyemeye ko inka zanjye nazisubiranye, ko nazibonye, kandi ko nta kibazo Ariko ko nta- muzehe, utangiye no kuganira nabi, urimo uratubihiriza inzoga rwose. Siko nanditse kwicuza impamvu naguhamagaye. Urimo uratubihiriza inzoga rwose. Njyewe mbura kubabara kubera yuko wantutse ngo ndimbwe izuba ryamennye agahanga. Mbese muzereka amaze nkubaze. Umugani Nk'uyu, wawuciye uyu ni se? uyu, eh? Umugani mwawuciye ngo Izuba ngo- agahanga. Abantu bawe Ngo izuba ngo riramena imbwa nyine agahanga. ari mu kabari muganira. Nyine ni ukuganira, ariko ntubigiremo n'ikibazo. Oya, nta kibazo. Abangaba Ariko buragiye mfite Ibyo ikintu bavuga cyitwa ntabwo bari umuti seriye. w'imbwa. Buriya Umuti w'imbwa. Tuno dutaraburizi tungutu tugafashe guca ugakuramo ijisho rimwe, ubasha kureba ko hacya n'ahandi akazuba kakabamo karasa neza. Uwo niwo muti w'imbwa. Fra, kakantu Uwo usa niwo muti w'imbwa. Cyangwa izi rinete ni izayo matungo wavugaga? Se amatungo amarinete iki gisaza. Kuko oya, ariko uzi ibi ni ibiki yambaye? Gisaza. Mwaryoheje inzoga rwose. Oya, kuvuga ni Nari ugutaruka. nangiye kuvuga yuko wabihije inzoga, ahubwo noneho nanditse Oya. kuvuga ko wanaziryoheye. Kuvuga ni ugutaruka. Nese Ubu uyu muntu ni tayari. Tipe. Oya, mbizi ukuri. Nkuko nyine natangiye mbikubwira, uyu muniga ku ishuri Mwagafagitire. yarashyushyaga cyane, urumva? Niwe wari ufite ibintu mu Ahantu hose rubyiruko, barazi. ahantu hose yari ari ku ma stage, niwe waririmbaga mbere y'abandi bose. Umva, ahantu hose Every no muri day, dora every noneho week, niwe every wasigaraga wenyine, abandi bose banasize. Ariko icyo nzi cyo wowe uzi Ego Fra, ndabona inzoga zaryoshye. Ariko Fra, gusa nicuze impamvu Nashaka nzanira agafagitire. n'abakobanyi. Oya, Ubundi ntabwo ari abakobanyi. Impamvu uyu musaza ndamubona. Amaranyita umushumba kandi nshobora kuzaba n'umukwe we. Aka ni agasuzuguro. Ashobora kuvana umukwe mu kabari. Oya, umukwe wo mu kabari? None se uransabira umukobwa? Oya, none murayita nkutsa n'abashumba bawe. Urabona fresh tutari iz'abashumba. Ahubwo ndi Akabasaza umushumba wanjye ko yakurushaga ubwiza nubwo yanywaga itabi. Urabura abantu. Oya, umushumba wanjye yakurushaga ubwiza. Ntabwo yamurushaga ubwiza. Reba ibigango. We ntabwo uriya akaboko afite kari inkingi. Akahese nk'akahese. Iyi ni Sha, sindeba kameze nk'ak'inkoko yaziritswe. Oya, mumbwize Aho ukuri. hajemo isebanya. Oya, ntaryo. Oya, kuko yambaye rinete itarimo nuze si ikirahure. Buriya Frank, Musi, buriya kubaha Imana uri ni mukuru. bwenge. Mbwiza ukuri. Buriya ari nka kera Uyu muntu mundebere. umuntu agahita yireba hasi. Mundebere. Ariko buriya kubaha Ariko Imana se ni bwo gukubita abasaza, ariko Ibintu yambaye nibyo biri Umusaza kuncanga. Reba ibintu yambaye. Nyine uyu mujama Iyi nyine ni ishati, ni isutiya, ni iki? Uyu ni umusitari, bro. Muzehe, uyu ni umusitari. Ntabwo azi ko Musinga. ari fashion. Musinga, ntiwabyo ngo witwa Musinga? Yego. Ngaho ndebere uyu muntu. Nyine uyu nguyu kuba yambaye gutya, muzehe, ntumugireho ikibazo. Fura, reka nkubwire. Kubanza ubusobanuro. Nubwo watuguriye, ntabwo nataha ntavuze. Uyu muntu ahubwo mu kanya ari budutere amabuye nitutareba nabi. Oya. Ariko ntacyo abatwara. Oya, muri aka kabari nta ushinzwe umutekano Erega uri aho ngaho. kwambara bino ngibi no kuba washira dread ntaho bihurira n'ubwana. Ushinzwe umutekano ube hafi kubera yuko Ndimo ndakurangira umuti w'izuba. Kandi uvuga ngo ni umuti w'imbwa. Ahubwo muzehe, ntabwo wumvishe ijambo ryiza yavuze. Yavuze. Kanze mbwire seriveri nzanira akantu. Na ribi. Ahubwo muzehe yavuze ngo hari igihe yazakura umugeni wawe. Ntase ntiwashaka hari ukuntu ashobora kuzakura umugeni wawe ahubwo? Iwanjye se niho ibikeri byumvira misa? Uba ari we umuntu umeze gutya wamushyingira umukobwa wawe? Muzehe, uganiriye Frank rero. Ya, tujye tuvugisha ukuri. Niba ufite inshuti Reka nk'izo, nkubwire. Uratse. Niba ufite ibisaza mugendana Reka nk'ibi, nkumenyeshe ikintu kimwe. Reka nkubwire, Frank, sha. ntega amatwi ariko. Uri mu buyobe. Ariko ubundi uyu nguyu niwe uzi Uri mu uzaguha buyobe. umugeni. Uri mu buyobe. Niwe uzamushyingira. Ntabwo Ase kuki abasuzugura abari mutumvikana bose. kandi ni abapuresanse mwese kugira ngo mwibwire? Banza umurebe, ariko wowe Ntabwo uperereza wamubwira ku uko bantu wasa, bameze batyo. ntabwo nabyitaho. Aba ntabwo bajya bazi Muze iwawe. wamwibwiye uko witwa nawe akakubwira uko Yewe yitwa. nitwa Karori. Uyu nguyu rero nawe bamwita Fuso. Inzoga umenye Nari za nkatsu. umenye zabaryohanye Fuso. kabisa. Iryo ni izina ryo ku ishuri nyine. Ubundi se yitwa iri? Eh? Niko Fra. Irindi rigeze? Fra. Oya, iryo ngiryo niryo. Nawe ntaryo uzi. Oya, ndarizi. Frank we. Uyu muntu si ikiraro. Oya, ntabwo ari ikiraro. Ndagira ngo ngere mu rugo nanjye ko nari maze iminsi ntahari. Hari wanzaniye agafagitire nkareba hari ibintu njya gukemurayo. Uragiye se kano kanya? Oya, ndagiye nta kibazo. Wari hakiri kare se? Musi, ndakumenye rero. Oya, ntari. Turamenyanye mu kindi gihe runaka. Serive, kuko nduzi washyizeho ibintu byinshi sara. Fagitire ntago ari iyanjye no fagitire. Karafagitire. Njyewe na uyu mugabo namuguriye akantu. Niwe uri butwishyure. Nawe uzabimbuga. Oya, reba ukuntu Ganiriye nabi. Ntaritatse. Aho hajemo isi. Namuguriye ka panashi. Inshuti yanjye. N'aka nanyweye. Bari twishyiraho bari Urareba tuzanye. fagitire ukagira ngo urebye intuza. Sinaritatse. Oya se, uvuze ngo iki? Musi. Uvuze ngo iki? Nari ngiye kwishyura ka kantu nakubwiye ngugurira, nta kintu nako nanyweye. Ni tubiri na nyine. Musi. Nafashe nakuyu nguyu nakuyu nguyu. Musi. Wapi? Nakubwiye ko ngiye kugurira akantu, nakakuguriye. Ntabwo abantu ntabwo bari muri gahunda yanjye. Eh? Ntabwo bari muri gahunda yanjye. Oya, nese ko wambwiye ngo ugiye kungurira akantu? Nzanire ya fagitire di. Umva se. Nakubwiye ko ngiye kugura akantu, Frank, tujye twumvikana, uri kumva? Ntabwo nakubwiye ngo uhuruze ngo ba Karori n'abandi. Oya. Akantu nakuguriye ngiye kukishyura, nishyure nako nanyweye. Umva nyine. Hari ikindi kibazo Umva dufitanye? nyine, mbanze nkubwire. Musinga rero, unyumve neza, wambwiye ngo ngurire akantu. Mwihera fagitire, mwihorere. Wambwiye ngo ugiye kungurira akantu, urumva? Noneho nabonye Karori inshuti yanjye nawe araza, numva ntabwo nari kunywa andeba. Yego, ni Na Fuso nawe ni umusore w'inshuti yanjye, nawe ntabwo twari kwicara turimo kunywa nawe ndebera, nawe yafashe ahubwo kamwe. ndabona hano yashyizeho nawe ko wanyweye tubiri kandi nakuguriye kamwe. Ni tubiri nyine, genda nkwe. Kamwe. Eh? Umva Fura. Nimurahire ko batagiye kubakuramo imyenda. Nakubwiye ngo ngwino nkugurire akantu, ntabwo nakubwiye ngo uze uteranye abantu tubasengerere, uri kunyumva neza? Bivuze ngo se ngo kamwe? Icyo bivuze urakibona, nagiye ngiye kwishyura akantu nakuguriye kamwe n'akantu nanyweye. Kamwe konyine? Nakubwiye ko ngiye kugurira akantu. Nese akuyu nakuyu ugerwa nanafashe tubiri. Ibyo ngibyo ni ibyawe. Ndahira. None se ubirangije gutyo? Nuko nguko musigare mwirwariza, ibyo ni ibyawe, ndanishyura yo nakoze. Seriveri, ushobora ntumfashe, ntacyo nakwatse. Dore uwakwatse ibyo kunywa ni uyu nguyu. Watumije ibyo ntabasha kwishyura. Umva se nyine, mbanze mbabwire, yewe urayanzanyemo hano agiye kungurira akantu, noneho ngewe mbabona nk'inshuti zanjye kuko nari nizeye ko amafaranga yafite, ko ntabwo wari kuza ngo uhagarare hano ndimo kunywa akantu ngo ubure kunywa akantu. Noneho rero ubwo buri muntu agiye kwikoca. Aha mu kanya ntiwahoze umurengera, ntiyari arimo akubwira ngo uri imbwa wa mugani se unturiye? Oya, ubwo hagati yanjye nawe haraboneka imbwa. Niba yaje mu kabari nawe nta kintu afite, ni akazi ke. Buriya akakubwira. Nawe kandi uriyishyuye. Njyewe mbereke ko ndi umugabo, njyewe ndiyishyurira. Yishyuriye. Ariko rero wa mugani ehe. Uretse ma. Ishyira bino bintu. Uretse ma. Byishimo. Nyine we. Ntabwo nakubwiye ngo uri Yawe, sinakubwiye ngo wowe urashaka ntabwo nakubwiye ngo uri inshuti y'ibirara. Genda gake man. Ntabwo nakubwiye ngo uri inshuti y'ibirara. Ngo uri ikirara, none nawe utangiye kuba Oya, ikirara. ariko Oya, Fuso, nawe urabizi. oya, mbwiza ukuri. Ntabwo njya nkunda umuntu unsebya. Ntabwo nakubwiye ngo uri Ntabwo inshuti njya nkunda y'ibirara. umuntu unsebya. Manu wakajwiga. Ntabwo nakubwiye ngo uri inshuti Man, ntabwo y'ibirara. usebeje kuri urwo. None se ntabwo Ufata gutya mu ishati n'abantu bose babireba. Basi Oya, sorry, mbwira. basi sorry, basi sorry. Oya, mbwira. None se ubundi wereka manze nkubaze, ubundi wagiye kunywa iryo cupa nta mafaranga uzi ko ufite kugira ngo bigende bite? Aha. Ariko Fra, None uhise ufata itayi. ariko Fra, ntabwo ari umpamagaye. Ubu ntuhennye mu bako. Ndaguhamagaye. Ubu wa mukobwa Umpamagaye. ndacyaguhaye se? Ariko ntabwo nguhamagaye ngo unige. Reka nkubwire sha Fra. Ese nguhamagariye kuneka? Sha, Musinga ni imfura, Musinga Njye ni imfura. nakwishyurira Musinga ni imfura. Oya, Musinga n'imbwa ahubwo. Musinga ni imfura. Musinga Bibaye yagiye. yishyuye kamwe, aka ngaka ntabwo yigeze akishyura. Ubu ngubu nako biransaba Nanjye kukishyura. imbwa nkahura nazo. Urayakura he? Urayakura Nanjye he? imbwa nkahura Nayo nari nazo. nazanye, ndaba ngwatirije telefone yanjye. Nanjye imbwa nkahura nazo. Yewe data we! Fra, Niko nta birayi mufite ngo mumuhe umufuka w'ibirayi hanze? banza uyihumurize neza uyumve. Eh? Oya, wiyakura. Uri burangire Warumvise? ahasi ibirayi. Imana, none se ko nanjye uriya mucama yarambeshye ngo agiye Ese ubwo kungurira uzabasha akantu? kurongora inkumi? Utaje no kwishyura fanta ya 200. Inkumi ntayihuriye n'ibyo kunywa ariko. Niko sha. None se Frank ntafite umugore? Rivakane burya se. Frank afite umugore n'abana ariko. Akagendana n'imbwa Oya, nta nkaba mugore nazo ngira neza bro, ko. nta Nta mugore mugore ngira ugira? muze, nta mugore ngira. Yampaye nka data, ariko uzi ko wa mugani, uzi ko wa mugore mugani, ngira. wa mugani ibyo yakuvuzeho uriyo. Yahoze avuga ngo uri imbwa. Njye ndi Mafura, reka nkubwire. None nawe ubisubiyemo? Iyi fanta None ngiye ntabisubiramo se umuntu w'umugabo uzahamagara abandi ati "Muze mbagurire," Fura, ngiye akabura amafaranga yo kugusuzugura imbere kubishyurira. mbere y'iki gisaza. Ubundi wenda kuzi Urumva? ko ari n'umusazi man, kuba wansuzugura we nta Ngiye n'ikintu kukwishyurira iyi nkende yanjye. Ugiye kunyishyurira se? Ngiye kukwishyurira. Oya, ntunyishyurire. Ariko Oya, ntunyishyurire bro. Hano ndatanga telefone, barakuramo ino nuze, ntabwo birenze. Telefone yawe se? Reka nkukure, reka nkucongore. Oya, wingura guri yawe. Reka nkucongore, uhamagara umugore wanjye ukamubwira ati yishyure. Reka tukugaye. Mungaye. Reka ariko tugarutse gato. Ubundi se wagaherukaga ubundi? Fura, reka Wanze nkubwire. ubundi we wagaheruka? Urakishyura se? Ndakiyishyurira. Mfite amafaranga we, uzanaperereza. Fura. Mfite amafaranga rero. Fura, ari nka kera. Rero muzehe buriya. Ari nka kera. Buriya reka tubigenze gake. Reka tubitware Nyine gutya. urumva. Amafaranga yego. Urayafite nyine, nanjye nari ngendeye kuri uriya mugabo ngira ngo mbiyemereho, none nanjye nyine antabye mu nama, urabona ko nakanjye yanze kukishyura, ahubwo mwebwe nimumfashe munyishyure. Oya, turakwishyura, ntugire ikibazo. Icyo Munyishyure. cyoroshye. Ubwo Usabye Ariko imbabazi ikindi- cyangwa uzisabye? Jya ntazo ubanza- nsabye. Kubona umuntu w'umugabo atambutse ukamuhamagara ngo aze umugurire, finale ukarangira nta mafaranga ufite umwishyurira. Reka nkubwire, ndakugaye, ndakugaye ukwiye ingano, sijya kukubeshya. Bora, Wowe. Noneho urakanyishyurira. Kubw'iyo mpamvu, We Sylvain, nakugura. Wanangura. Ngwino tukwishyure. Dore ahantu Turaumva, ariko ndakugaye nanjye, umva kuri ubu ndakugaye. Nawe urangaye muzehe. Ni impamo y'Imana. Sylvain, ngwino tukwishyure. Twigendere sha muze. Ngwino tukwishyure. Abonye Akira. usuke nawe uciye akenge. Ndiyeguriye. Abonye uciye akenge gisaza. Dore n'aya basize nyine, ubwo udusigaye natwo ndaje ntunywe. Eh. Bayishyuye kamwe, bishyura n'utwabo, akandi gasigaye nako kanzanira ko mbanze nkanywa, ubundi se kari handi banyise imbwa.